Reka mbasuhuze bakunzi b'iyi channel East Africa Daily Brief mugezweho nanjye turashimye Jean Paul. Reka ntabwo ndi batindire uyu munsi, ndashaka gutangirira iki kiganiro kuri umuhango wa Perezida Kagame yagize uyu munsi Kigali mu nteko y'abadepite, aho yagiye kurahiza abaministre bashya harimo umuministre ushinzwe ishoramari rya leta. Yarahije umwe mu baministre wafashe inshingano zisa n'izari za Claire Akamanzi wo muri RDB cyangwa se Rwanda Development Board, aho Claire Akamanzi yarashinzwe gukora ziriya investments zirimo za Visit Rwanda, zira za PSG, bisa nkaho amafaranga atarimo kuboneka nk'uko byari bikwiye. Akaba ariyo mpamvu ubona bashyizeho ministre wundi wa kabiri usa n'ugiye gukora ibintu biri duplicate. Ntabwo ubundi yabaye izo investissement azagendaga neza nabwo yagiye gushaka undi ministre, cyangwa se wari kwibaza ko Claire Kamanzi izo nshingano bari kuzimuha akazijyana ku rundi rwego cyane cyane nko kuri niveau ya ministre. Ibyo ariko ntabwo ari byo nshaka gutindaho cyane, kubera ko yavuze ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, nabwo harimo politique y'ubuhinzi yangiritse ubwo leta FPR yafashe gahunda yo kuzagitegeka abaturage ikiribwa bahinga, bakavuga bati abaturiye ibice binibi muzahinge indabo gusa, abandi baha mu bice bya za Kibungo n'ahandi ntimwemere guhinga ibindi bintu bitari yenda impeke runaka. Ibyo bigatuma niba hamwe hahombye burundu noneho buhahirane bugapfa, kubera ko hahandi bari bateganyije ko azaba impeke runaka zabuze. Nk'ibi birimo biba muri Ukraine, iyo utakoze kuzigama ntabwo ushobora kubona ahandi hantu wabikura, kubera ko ingaruka ziba zitari wowe, zinaturutseho ubwawe. Banyarwanda bakunzi b'iki kiganiro, ndagira ngo ngaruke kuri ikintu cya privatization. Privatization yabaye mu Rwanda genera inkiro no mu Rwanda icyo gihe, ubwo bavuga ko bariho begurira ibigo bya leta bikorera ku giti cyabo. Ikibazo cyabayemo nuko ntabwo bigeze babyegurira bakora ku giti cyabo, ahubwo bagiye babyegurira ishyaka riri ku butegetsi, bamwe twita abashumba, bagabireberera FPR, bakazana abahindi bavuye muri India bakabaha commission, bakagura icyayi cya ikira cyayi cya muri India, kugira ngo revenues zitazigera zijya mu isanduku ya leta, ahubwo bavuge ko ari umuntu wabikoze ku giti cye bakamwishyuza imisoro, kandi igihe atishyuye nabwo ntagira ibihano kubera ko ni FPR yari yarabifashe. Ibi byose bijya kuba byabaga nyine abantu bari babizi ko ari privatization, kubera ko bari bazi ko nka za Rwanda Tales bira societe za communication nta kintu na kimwe zinjiza, kubera ko leta ntiyishyuraga icyo gihe. Babyegura bikora ku giti cyabo, ariko n'abakaba ari abantu bishyura FPR aho kugira ngo bishyure leta. Nuko rero amafaranga yaje gukama, leta y'u Rwanda ikomeza kurilayinga cyangwa se kwishingikiriza ku mafaranga y'imfashanyo aturuka hanze. Aho bigeze rero uyu munsi, aho ibibazo by'ibiciro byazamutse ku isi hose, ntabwo ari mu Rwanda gusa, genda ntitwabirenganyiriza Kagame na FPR, ariko kubera kutazigama cyangwa kubera kuba batari bazi uburyo bashobora kuzabyitwaramo, cyangwa se ko n'ingorane nk'iyi ishobora kubaho ku bashobora gufatirwa imyenda cyangwa se bashobora gufatirwa inguzanyo zabo, nk'uko byagenze aho senateri wo muri New Jersey ukuriye aka komite y'ubanye n'amahanga muri Sena Amerika, Bob Menendez cyangwa se Robert Menendez, yavuze ko leta y'u Rwanda atashaka kurekura imfashanyo zayo mu gihe ikivugwaho gufasha imitwe yitwaje intwaro muri Congo. Ibi rero byagaragariye muri yarahizwa ry'abaministre ubwo basa naho bibutse ibitereko bashesha, ahubwo bavuga ngo noneho twite ku buhinzi n'ubworozi, twite kuri production byo mu gihugu cyacu ubwacu. Bati ubuhinzi n'ubworozi hari bategure cyangwa se bakumira ibibazo dushobora guhura nabyo, harimo nibyo bishobora kubaho mu minsi iri imbere. Iryo niryo jambo nashaka gutindaho cyane. Ibyo Perezida Kagame ateguza abanyarwanda biza mu minsi iri imbere ni ibi. Unfortunately cyangwa se ingorane cyangwa ikibazo dufite, nta mahirwe dufite yo kubaza Kagame ibyo yashaka kuvuga hariya. Yaba ari nka leta ya Congo, yaba ari nka leta zibo z'ahandi zifite demokarasi, hariya hari kuba
abanyamakuru bari ko bari hanze bakabaza yendo umuvugizi wa leta cyangwa se bakabaza na president Kagame ubwe bati nyakubaha president wa Republika biriya bibazo uteganya byo mu misiri imbere wavugaga hari imbere y'abadepute mu nteko nibi ariko nta ushora kumubaza kwera ko yarahije abaministre avuga ijambo abanyabaturage bashobora kuba bavanyemo ubwoba cyangwa se impungenge zibyo bintu mukuru w'igihugu ashobora kuba ariho yinsini waiting ariyo mwavuga ko bishobora kuba mu misiri imbere ariko batazi adashobora no kubasobanurira nta n'umunyamakuru ushobora kumubaza umuvugizi wa leta ntashobora kujya hariya ngo bibabwire ari leta zindi bamushyira kugatuna mwene bakamubwira bati turashaka kumenya nyakubahwa icyo bashaka kuvuga ubwo bavuga uti ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi cyane cyane ubuhinzi ikumire biriya bibazo dushobora guhura nabyo cyane cyane iby'imbere ahanga murabizi ko muri Kongo hari ikibazo cyateje imvururu mu karere hose baracyashakisha ingabo zishobora kujya muri mu karere guhosha ziriya mvururu ari nabwo leta y'u Rwanda yanze gukura y'abasirikare bayo yihishe inyuma ya yimitwe ya M23 ariko mu byukuri ari ibindi bagamije nagira ngo ngaruke kuri iri jambo ne kuri vuga jyewe nkaho ari je wendo usita ibyo yavuze rekanze tubanze tumwumve mu byumvire aho yavuze muri parlement ye avuga ko mu misiri imbere hari ibibazo ari nayo mpamvu ashishikariza ministeri y'ubuhinzi kugira icyabikoraho iri ni ijambo ryavugiye mu nteko ubwo yarahizaga aba ba ministre bashyashya reka tumwumve niyo ntego icyakabiri ubuhinzi birumvikana birazwi biravugwa buri gihe ni inkingi ikomeye y'ubukungu bw'igihugu cyacu ndetse no ku buzima bwacu ariko ubwo buhinzi n'ubworozi bugomba guhinduka bukabyazwa umusaruro uhagije kugira ngo dukomeze twihaze mu biribwa kandi twitegura ibishobora kubuhungabanya igihe cyose harimo n'iminsi iri imbere ntabwo duhora tugomba guhora twibutswa izi nshingano nuko habaye ibibazo hirya no hino bitugiraho ingaruka muramwimviye rero Perezida Kagame aho yivugira ubwe ko imbere hari ibihe bikomeye ntabwo ari amagambo yanjye niwe ubyivugira ariko yagarukiye aho gusa ntiyavuze ibyo bihe bikomeye ibyari byo ariko buri muntu wese arabizi nyuma yaho yacanye umubano w'ubuhahirane hagati na Uganda abatanzania bakavuga ko nabo badashobora kugurisha ibiryo byabyo kurya byabo kubera ko ibyo bafite bashaka kubigumisha mu gihugu kubera bo bateganyirije abaturage babo ariko bacu nkuko nabivugaga mbere ntabwo bo bafite amahitamo ntayo bari bafite ntabwo bigeze bahabwa amahitamo yo guhinga ibyo bashaka banazigama ibyo bashaka kuko leta yababwiye ibyo bagomba guhinga ndetse abayobozi barimo ba gitifu bakazajya bahatana cyangwa se gukora competition bariho bashaka ko abaturage cyangwa se kujya bazabona ibya bihembo bya muri ya programme za leta zitwa imihigo reka rero ngaruke gato kuri iriya ministere igiye kuzajya privatize cyangwa se kwegurira ibigo bya leta cyangwa se imitungo ya leta bikora ku giti cyabo ibi nibyo mbona ko Kagame ashobora kwatekereza akibuka neza uburyo yishe Rwigara akibuka neza uburyo yamenesheje Rujugiro abona abantu bari bafite ubushobozi bwo guha abanyarwanda akazi ariko bakaba ubu ngubu bashora imari zabo muri Uganda, Nigeria, muri Congo, Angola, South Africa ibyo ndetse hakaba n'ahandi henshi cyane abaherwe bagomba kuba
bari gushora imitungo yabo mu buryo bwari gufasha abanyarwanda niyo bari kuyishora hanze bari kujya bishyura imisoro y'u Rwanda ariko ubu ntibishoboka mitungo ya Rujugiro yose yarafatiriwe inganda ze amazu nibindi byose leta yari yarabitwaye ariko ubu nubwo yabyisubiza ikabiha bari abikora ku giti cyabo ntabwo ishobora kuzavanamo ntabwo yavanamo inyungu nk'izo nyirubwite yari kuzavanamo kuko leta ya FPR ntabwo yishyura misoro ni leta nyine iyo batishye ntacyo bayitwara ntibabafungira ko byose ni ibyabo uyu munsi arabireba akavuga ati iyo menya uyu munsi bagiye guprivatiza ibigo bimwe na bimwe ariko nawe tekereza igihe bagiye kubikorera ni igihe kibi cyane ko nta muntu ufite amafaranga n'uyu afite nta gaciro afite nk'ako yari afite mbere benshi barashaka kuzigama ko batazi ibintu bizajya nta muntu ushaka gukora investment n'igihugu nka leta y'u Rwanda mu gihe izi neza ko ejo n'ejo bundi bashobora kubibambura nta n'ingurane batabahaye ingurane Banyarwanda kazi niyo gahunda cyangwa singaruka za politike mbi ya FPR none uyu munsi unamwirebeye no mu ijambo rye ubwe aho yari yagiye muri parlement naho biragaragara ko na ubwe nta motivation cyangwa nta morale aha nabo bategetsi bashya kugira ngo batangire imirimo yabo bumva ko kuko bagiye guteza imbere gahunda za leta cyangwa se ko bagiye kubyaza umusaruro ibintu babashinze kubera ko nawe ubwe urabona ko akonje urabona ko nawe abivuga mu buryo butari convincing ahubwo arazana uncertainty cyangwa se arazana impungenge mu baturage mu banyarwanda ndetse no mu bayobozi ubwabo reka mbashimira abo twabanye muri ikiganiro kigufi nanjye Jean Paul Nahuta Banza rwanje ndarugushinze niba hari jambo navuze ndihimbye nari hawe nsabi ururimi rwanje kugobwa sinzongere guhanura mendo tekera ry'umugane wawure cececeye kandi ubwo bwoko o mana yanje warubuzi kundusha mbaye nkaye Hare mo hungiro ni boya hungaga ni wowe ya